ibitekerezo kugira ngo ufashe abandi. Ikinyoma cya mbere rero ni ikivuga ko itariki ya 25 Ukuboza ari isabukuru y'ivuka rya Yesu. Umubare munini w'abatuye isi wigishijwe ko uyu munsi mukuru usobanuye isabukuru ya Yesu, ariko mukuri ni ikinyoma cyambaye ubusa, kuko ubundi iyo tariki yahoze ari umunsi wa gipagani w'Abaroma n'Abadage basengaga ikigirwamana cy'izuba, cyangwa se imana yari imenyerewe ku izina ryitwa Mithra. Ahagana rero mu mwaka wa 325 nyuma ya Kristo nibwo umwami w'abami Constantino yawuhinduye isabukuru y'ivuka rya Yesu. Ibyo rero birerekana ko ari ikinyoma gihimbano kuwita ivuka rya Yesu. Ikinyoma cya kabiri ni ikivuga ko Noheli yizihizwa ku itariki 25 Ukuboza ivugwa muri Bibiliya. Iki nacyo ni ikinyoma gihimbano, kuko ntaho muri Bibiliya cyangwa se mu byanditswe bigenderwaho havuga ko bagomba kwizihiza ivuka rya Yesu, cyane ko nta n'itariki y'ivuka rye ibyanditswe byerekana. Icyo kora ko Baroma bamwe ba kera basengaga Mithra, ikigirwamana cy'izuba n'urumuri, uyu munsi wari uw'umugisha, ariko hagana mu myaka ya 325 nyuma y'uko umwami Constantino amaze kuwemeza nk'uw'ivuka rya Yesu, byasembuye itorero rukumbi ryariho. Mwibutse ko iryo torero nta rindi ni Kiliziya Gatolika, ihita iwemeza koko nk'umunsi bakwiriye kwizihizaho ivuka rya Yesu, kuko mu mihango yabo utabagamo. Ikinyoma cya gatatu ni ikivuga ko Mariya yakomeje kuba isugi kugeza apfuye. Ukuri rero guhari muri Bibiliya nuko Mariya atakomeje kuba isugi rwose. Bibiliya avuga ko Yosefu atigeze akorana imibonano mpuzabitsina na Mariya mbere yo kubyara Yesu, ariko imyemerere imwe n'imwe ikunze kuvuga ko Mariya yakomeje kuba isugi. Ntabwo rero byaba ari byo, kuko Bibiliya yerekana ko yabyaye abandi bana nyuma ya Yesu. Ukuri kwabyo ukaba ushobora gusoma muri Matayo umutwe wa 13 cyangwa se igice cya 13 ku murongo wa 55 n'uwa 56 wabaza ngo mbese harya siwe wa mwana w'umubaji, nyina ntiyitwa Mariya, bene se si Yakobo na Yosefu na Simeyoni na Yuda, bashiki be nabo bose ntiduturanye? Iyi nteruro rero yerekana ko kuvuga ko Mariya yakomeje kuba isugi kugeza apfuye ari ikinyoma kidahuye n'ibyanditswe, cyane ko bigaragara ko yabyaye abandi bana nyuma ya Yesu. Ntabwo byumvikana rero ko umuntu yabyara abana nyuma ngo akomeze kuba isugi. Ikinyoma cya kane ni ikivuga ko baraye mu nzu iri ukwayo ikora nk'ikiraro cy'amatungo, cyangwa se aho amatungo yabaga. Iki nacyo ni ikinyoma kitanditse muri Bibiliya, kuko nta mwanya wari usigaye mu nzu yo hejuru, niyo mpamvu baraye mu nzu yo hasi aho amatungo yabaga. Amazu menshi ya kera rero y'Abayuda yabaga afite aho amatungo yariraga akanaharara nijoro. Aho ni mu nzu yo hasi zari zimenyerewe nka rez-de-chaussée. Mu gihe rero abantu bararaga mu nzu yo hejuru, icyo gihe n'ikiraro cyabaga kiri ukwacyo, ariko cyabaga gifatanye n'inzu nkuru. Ikinyoma rero kibanziriza icya nyuma ni ikinyoma cya gatanu kivuga ko inyenyeri y'i Betelehemu yari hejuru y'ikiraro umunsi Yesu avuka. Nta kuri guhari mu nyandiko kwemeza ko abashumba baje i Yerusalemu umunsi wa 33 Yesu amaze kuvuka, kuko Mariya yari yamaze gukora imihango yo kwiyeza. Icyo gihe rero nibwo inyenyeri yatangiye kugenda buhoro buhoro imurika kugeza igereye aho Yesu yarari irahagarara, maze abashumba bamenya ko ariho Yesu ari. Ntabwo rero inyenyeri yaje umunsi Yesu avukaho, nta nubwo yari iri hejuru y'ikirugu cyangwa ikiraro. Kuba bivuga rero bikaba ari ikinyoma gihimbano. Ikinyoma rero cya gatandatu ari nacyo kinyoma gisoza ni kivuga ko Imana isaba abakirisitu kwibuka isabukuru y'ivuka rya Yesu bakaryizihiza. Ibi nabyo ni ikinyoma gikoreshwa n'abantu runaka kidafitiwe ibihamya byanditse, kuko Bibiliya ntayo bivuga ko
abasenga bakwizihiza ivuka rya Yezu, ahubwo isaba abasenga kwizihiza izuka rye buri munsi. Kandi si rimwe gusa kuri Pasika nk'uko bikorwa na bamwe cyangwa se na benshi, ahubwo ni buri gihe cyose abasenga basomye kuri icyo gikombe cyangwa se divayi cyangwa se bariye kuri uwo mutsima, kandi ibyo bakaba bagomba kubikora bazirikana amaraso ye n'umubiri we yatanze kubera bo. Ibyo rero bikaba ari byo abenshi bakunze kwita igaburo cyangwa se ifunguro, abandi bakaba babyita Ukarisitiya, biterwa n'uko ubishaka. Umukunzi rero wa Susuruka TV, reka inkuru ivuga ku binyoma 6 bikunze kugarukwaho n'abantu benshi cyangwa se byemerwa n'abantu benshi cyangwa se bamwe bakabyirengagiza tuyisubikira aha. Kwibutsa rero kugenda ukoze subscribe kugira ngo ukomeze kubona amakuru tukugezaho, kandi reka ngusabe ntubure gukora like no gukora share ku nshuti zawe. Rero Susuruka TV, reka nkubwire ko ari akagaruka. Cartel.